Muntu wese ugurisha umutobe wa Sarangwe, aho uri hose muri iki gihugu cy'u Rwanda, aka kanya tuvugana, fata umene. Niba warawunyoye, nibishoboka ujye kwa muganga urebe uko uhagaze. Mwaramutse neza nshuti mudukurikiranye, waba uherereye hanze y'u Rwanda, waba no mu Rwanda. Reka nkubwire ngo ibintu birakomeye, ibintu babishyize ku rundi rwego. Nawe nk'uko ubibona muri screen yawe, urabona ko ibintu bitoroshye rwose. Ucyumva iyi message y'uyu Murangira Etienne avuga ngo salama zose ziri muri butike ntibamene hasi, wowe wabyumvise gute? Abenshi mu Banyarwanda iyi message yabaciye intege bitewe n'uburyo ki bari bararanguye salama nyinshi cyane, haba abacuruzi ndetse n'abazifata bakajya kuzinywera mu rugo. Ese ibi biraza kugira ingaruka ku bacuruzi gusa cyangwa no ku bazinyoye? Mwumvise ko mu kanya ko hatangajwe ubutumwa buvuga ngo n'uwazinyoye ajye kwa muganga barebe ko nta kibazo afite. Ibi byose byabaye nyuma y'uko polisi ndetse na RIB bagiye kugenzura mu ruganda, bagasanga urwo ruganda rukora ibicuruzwa bitemewe ndetse bitujuje n'ubuziranenge, aho basanze urwo ruganda rufite umwanda ukabije, ndetse urwo ruganda rukaba rufite ibicuruzwa byinshi cyane bitemewe, bagasangamo ibyuma bitagira ubwoko, bya bindi bijenjagura umutwe. Ndavuga bya bindi bifite volt, mbese ushobora gusomaho ugahita uta umutwe. Wowe ukimara kubona iri tangazo rivuga ko uruganda baruhagaritse, wabyumvishe gute? Banyarwanda, Banyarwanda, abenshi bari gutaka, bari gutakamba basaba ubuyobozi ko bwabarengera. Abaranguye mu nganda nabo bafite ikibazo gikomeye cyane, bavuga bati: "Ubu se ko twaranguye stock z'iyi modoka, ubu biragenda gute?" Bari kwibaza niba amafaranga bahaye urwo ruganda bazayasubizwa. Si abo gusa, kuko n'abazinyoye bafite ikibazo gikomeye cyane. Bari kuvuga bati: "Ubu se koko turajya kwa muganga badupime?" Ibyo byose ni ibibazo biri guhurirana dushingiye ku bukungu bwa bamwe na bamwe, aho bamwe bari barashoreye muri salama, bakarangura imodoka bagashyira muri stock. Ubukungu bwabo buragenda gute? Ese abazinyoye bo bafite icyizere ko batarabasangamo ibibazo bitandukanye? Niba koko uruganda basanze nta suku rugira ndetse runakora ibintu bitemewe, ubwo amaherezo ni ayahe? N'abayobozi benshi ibi bintu babyibajijeho, kuko arega Abanyarwanda, iyi salama ntabwo yari iy'abantu baciriritse gusa. Hari n'abayobozi batambikaga bavuye mu nshingano bakinyabya bakakagura, ubwo nabo byababanye ibintu by'ibibazo. Yego babitinzeho, ariko umwanzuro w'aba bayobozi, harimo uyu Murangira Thierry ndetse n'uyu mukuru wa polisi, ibyo bemeje ntabwo bakisubiraho. Ahubwo ikiri gukorwa ni ukureba uburyo ki urwo ruganda rwahagarara burundu ndetse n'ibirimo ntibyongere gukora. Nta nubwo ari Abanyarwanda gusa, kuko no mu bindi bihugu bicaye amarira bayasuka hasi bakimara kubona iri tangazo rivuye mu Rwanda rivuga ko uruganda rwakoraga salama ruhagaze. Abenshi babifashe nk'ibidasanzwe. Nkubwiye ko bamwe barwara na depression, ushobora kugira ngo ndakubeshye, ariko icyo ntabwo ari ikibazo, ahubwo niko kuri. Ibaze nawe wararanguye imodoka zigera muri 5, ukaza ugashyira iwawe. Wabyumva gute umajije kumva iyi message ya Murangira Thierry avuga ngo ibyo waranguye byose bimene hasi? Ese ubu uyu munsi harakorwa igikorwa cyo kwigwa barazimena, cyangwa ni bya bindi ahubwo barareba ubundi buryo babikoramo? Abanyarwanda mwihangane cyane, nubwo bamwe bakomeje kugaragaza amarangamutima bavuga ngo ibi bintu rwose ni ukuduhohotera. Ati ahubwo wenda bari barashyiraho itegeko ryo kumanza bagacuruza ibyageze muri stock cyangwa ibyageze ku masoko, byaza kurangira bakabona guhagarika urwo ruganda. Ibi ni ibitekerezo bya bamwe na bamwe bagiye batanga nyuma yo kubona rino tangazo. Gusa reka nkubwire ngo ibintu birakomeye. Abacuruzi mukomeze kwihangana, murebe uburyo murabicamo. Gusa nanone gucuruza ibintu bitemewe ntabwo ari byiza. Waba uri gucuruza ibicuruzwa byo kunywa cyangwa ibyo kurya. Ubundi cyaje gutangara ni uko polisi yasanze harimo n'amacupa ya Heineken. Aya macupa, uzi ibyo basanzemo? Basanzemo inzoga z'ubwoko budasanzwe. Ni ukuvuga ngo inganda zaragiye zifata ayo macupa, ziza kuyakoresha ibinyuranyije n'inzoga yitwa Heineken. N'ubundi zijya kuyishyiramo ibyuma bidasanzwe, bya bindi usomaho rimwe ugahita wibagirwa aho urataha. Iki ni cyo cyatumye bafata n'uyu mwanzuro, dore ko byakubitaniye n'uko basanze uruganda.